Kanye amahoro bakunzi ba Machachari official gitondo kiza gitondo cy'umugisha tubasuhuze ndetse mu by'ukuri tunabaha ikaze ku makuru tugiye kubagezaho muri iki gitondo. Mwebwe mwakoze subscribe kuri Machachari official, ariko kandi nawe utarakora subscribe urasabwa kuyikora kugira ngo amakuru nk'aya ngaya yibanda muri aka karere k'ibiyaga bigari ntajye agucika umunsi kundi. Tugiye kugaruka rero kuri byinshi bikomeye cyane bikomeje kugenda bivugwa byibanzemo imirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo, ariko kandi naramutse muri iki gitondo. Bimeze bite mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo? Turagaruka ku mirwano ikomeye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru yabereye muri teritwari ya Masisi. Turaje tubabwire uko byagenze, operasiyo yose uko yagenze, uko yakozwe. Ni imirwano yasakiranyije Alliance Fleuve Congo cyangwa se Armée Révolutionnaire Congolaise, ingabo za M23 ndetse n'abarwanyi bo mu mutwe wa ANCDH ahitwa Imihara. Turaje tukubwire uko ibingibi byaje kugenda, turagenda tubigarukaho tureba uko byaje kuba. Hanyuma andi makuru akatubwira ko muri Ho Plateau imirwano yakomeje ku munsi w'ejo yaje gusiga AFC ikubise inshuro coalition yose yari yabagabye ibitero bikomeye cyane, ndetse bikaba byateye impungenge ku mujyi wa Baraka ndetse ahitwa Mboko. Imirongo y'abasirikare miremire yagaragaye bahunga bava Mboko, bivugwa ko berekeza Baraka, ngo dore ko n'ibyo kurya na buri kimwe cyose bari bafite byose babigurishije mbere yo kugira ngo bahunge. Bahunze iki? Ndaje byose nkubwire igishobora kuba cyabateye impungenge, kabone n'ubwo intare za Sarambwe ziri kure cyane. Ibi ngibi rero byatumye bahunga, turaje tubibabwire. Ni igitutu gikomeye cyane. Hanyuma hagati ya Sange ndetse n'ahitwa Kiriba, ubwo ni n'ahitwa Biriba ndetse na Runingu, imirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo. Bwahungaho ni muri plaine ya Ruzizi, ndetse imirwano yari iyobowe n'abacancuro baba mercenary dukunze kubabwira b'uruhu rwera ba Rugigana. Abangaba amakuru tugeraho kugeza amagingo yangaya, ndetse amasoko yayo dukomeje kwizera nuko abageze mu 8 muri aba bacancuru bafashwe mpiri, ndetse amakuru akavuga ko nabo ubwabo batangiye kuraswa nabo bafatanyije urugamba. Ndaje rero byose nkubwire uko byagenze, ukuntu kwaba bazungu b'uruhu rwera uko bakomeje kuraswa na wazalendo n'intera hamwe, bavuga ko urugamba rwamaze kubananira, icyakora cyo bahabwa amafaranga menshi. Ndabigarukaho mbabwire uko bimeze. Hanyuma Katari yahamagaje Kinshasa ndetse na AFC mu 23 kongera gusubira mu biganiro. Ese Kinshasa iraza kubyemera? Dore ko igihe andi maraundi abiri yose AFC mu 23 yajyagayo yonyine. Biraza kugenda bite? Ibi byose turagenda tubigarukaho tukubwira uko bimeze. Nyuma yuko amazu ageze mu 100 afashwe n'inkongi y'umuriro mu mujyi wa Goma, cyane cyane muri quartier Mapendo ahazwi nko mu Birere, Guverineri Bahati Musanga Erasto ku munsi w'ejo nibwo yasuye abagizweho ingaruka n'inkongi y'umuriro, ndetse mu by'ukuri aza kubakorera igikorwa gikomeye cyane, aho aba baturage bose bahawe icyitwa amabati, bahabwa ibyo kurya, bahabwa na sima ngo bubake inzu z'ahangaha iwacu ziba zubakishije imbaho. Ariko rero bo yababwiye ati mwubake, mukomeze mwubake inzu zikomeye. Igikorwa kidasanzwe cyishimiwe n'abaturage bagiye batandukanye. Amakuru aravuga ko imodoka y'ingabo z'u Burundi ku munsi w'ejo yari yuzuye ibikoresho yarashwe ndetse ikanasenywa ku rwego rudasanzwe. Byose turaza kuba tugenda tubigarukaho. Hanyuma nyuma yuko Perezida Felix Antoine Tshisekedi yerekeje muri Kananga, amakuru aratubwira ko avuye aho Davos akazi Kananga ko gutaha Université Nationale ya Kananga, Université ya Kananga hari iwabo. Amakuru aratubwira ko agiye kongera kwerekeza muri Angola. Iki kimujyanye muri Angola uraza kubimenya muri aya makuru. Hanyuma teritwari ya Walikare nanone yongeye gusubira mu kiriyo cyangwa se mu bihe bibi, nyuma yuko umuyobozi wo muri secteur ya Wanyanga muri groupe ya Ruberike muri village ya Bushani arashwe na wazalendo, ndetse zari zakoze infiltration. Ibi byose turagenda tubigarukaho.
hanyuma ku munsi w'ejo umurambo cyangwa se umubiri utagira umwuka utari muzima cyangwa umurambo wagaragaye hafi y'ikigo cya Ista aho bita Iburengo, hano ni mu mujyi ahangaha mu mujyi wa Goma. Ni umunyeshuri wishwe bikekwa ko yaba yarishwe na bagenzi be. Ibi byose turagenda tubigarukaho, ariko kandi amakuru akomeje kugenda tugeraho akatubwira ko muri teritwari ya Kabare naho umutekano mu by'ukuri wabaye muke ku munsi w'ejo, cyane cyane aho bita Amuramba. Ariko kandi icyo turi buze gusorezaho tukababwira ko wa munyapolitike bavugaga ko wari waradisiparishe cyangwa wari warakoze disparation kuri radari, bamwita Matata Ponyo cyangwa se mu magambo ahinnye bakamwita Mapo. Uyu nguyu wamaze guhunga, biravugwa ko yongeye kugaragara nyuma y'iminsi miremire atagaragara. Ngayo nguko rero nizo ngingo z'ingenzi, mwumva ko nta makuru menshi turayafite kabisa. Icyo gusaba wowe ni ukudakoraho kugira ngo uhite usimbuka, wowe bana natwe mu minota mike cyane dufite ahangaha, hanyuma tuyakuvira imuzi tukugezeho uko situation zitwaye. Dukorere subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze ahangaha, hanyuma ukore na like. Ariko kandi niba warakoze subscribe ntabwo uyikora kabiri, icyo usabwa wowe ni ugukanda hariya hepfo kuri like, ni ugukanda kuri like hepfo kabisa. Ibyo byibanze nibyo usabwa, hanyuma ubundi tukaba tubana mu biganiro tugenda tubibagezaho. Komeze rero mbashimire cyane, munyemerere amakuru tuyanzikire muri kibaya cya Rusizi, tuze kugaruka twerekeza muri Masisi. Ubwo dutangirira ku makuru y'indwano, hanyuma tugasoreza ku makuru ya politike, diplomasi ndetse n'ububanyi n'amahanga. Amakuru ava muri plene ya Ruzizi ameze ate? Imirwano yatangiye ku munsi w'ejo. Ubundi ku munsi w'ejo twababwiraga imirwano yari kubera mu misozi miremire y'Iminembwe cyangwa za Murenge, aho MRDP twirwaneho yakubitaga ku rwego rukomeye cyane, aho byanavugwaga ko hari indege itagira abapilote yaje guhanurwa na MRDP twirwaneho. Ariko magingo aya ngaya icyitwa ifoto y'iyo ndege ntiragaragara. Hari ukuntu bayirasa ikagenda iri gucumba, ubundi ikagenda ikazajya kugwa iyo yakagwaga. Ibi ngibi rero bikaba biba bigoye guhita wemeza ngo indege yahanuwe. Niyo mpamvu mwumvise nge ntabivuze, kuko buriya navuga ko yahanuwe igihe cyose mba mfite fact cyangwa se preuve tangible igaragaza ko indege yahanuwe. Nge kabisa ntabwo nzazana itereka ahangaha mbabwire ati indege barayikubisira hano irihe. Mwebwe muzahita abo tubana ku rubuga muzahita mumbaza mutese macacari none ifoto y'iyo ndege irihe. Ntiyahanuwe nka Soko yarasiwe muri biriya bice ikajya kugwa muri Tanganyika. Byo mwarabibonye, mwabonye kuko ari byo. Drone yahanuwe muri za Kaziba, mwarabibonye. Drone yahanuwe muri axe za muri Mwenga, mwagiye mubibona byose tukabereka n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko aha ku munsi w'ejo byo yararashwe, iracumba, igenda yandara, irakomeza jugujugu, iragenda. Iba yaragiye kugwa hehe? Niba yaragiye kugwa za Bujumbura, niba yaragiye kugwa Baraka, nta wabimenya. Gusa igihari nuko yarashwe ikagenda irimo icumba. Ubundi drone iraswa ako kanya igahita ibastinga y'ubwayo, nayo ubwayo ijye yibastingira. Ni indege bakunze ni zino drone bakunze kwita za kamikaze. Kamikaze yo nayo ubwayo irishwanyuza, yo ubwayo irahaguruka iyo yoherejwe, igiye igashwanyuka. Ariko noneho izi drone za CH4 zo byanga bikunze zisubira inyuma. CH4 cyangwa CH4 yo biravugwa ko yarashwe ku munsi w'ejo, ariko kugeza amagingo ya biragoye kuba wahita ubyemeza, cyane cyane ko ubu udafite ibizibiti bigaragaza ko iyo ndege yarashwe. Iyi mirwano rero yabereye muri plane, ikabera muri plane uvuye Sange ukomeza. Nababwiye ko hari igitero kiri gutegurwa. Icyo gitero rero ntekereza ko mwamaze kukibona ndetse nuko kimeze. Nababwiye ko coalition irimo iritegura igitero gikomeye cyane. Mvuga ko AFC mu 23 nayo igomba kwambarira urugamba ikitegura, ngo kuko igitero ko cyari gihagaze cyari igitero kidasanzwe. Amakuru dufite akatubwira ngo iki? Amakuru akatubwira ko bagabye igitero, objectif ari kugira ngo barebe ngo kuko ntibazatuza na gato igihe iriya misozi ya za Kabunambo za Sange zose zigifite, igihe batemererwa kwambuka ikiraro ngo binjire muri site ya Sange. Mwibuke ko Sange ni ku cyicaro gikuru cya territoire ya Uvira. Nkunze kubisobanura nkavuga ni hariho Uvira territoire yaho na Uvira ville. Uvira y'umujyi hari na Uvira territoire. Territoire ya Uvira rero
irimo icyicaro cyayo ku biro bya teritwari, aho administrateur wa teritwari aba yicaye ni Sange, niho icyicaro kiri. Amakuru akatubwira ngo iki? Amakuru akatubwira ko uru rugamba rwabaye ku munsi w'ejo rwari rufite objectif cyangwa se intego nyamukuru yo kwigarurira Sange, ntibyaza rero kubahira. Amakuru akavuga ko hari abangaba iyi coalition, iyi Sange bien sûr nkuko benshi iyo bagereranyije bavuga ko iri mu birometero 44, wenda ugereranyije nuko mwavuga 30, abandi bakavuga 40 ingahe, ugereranyije bikavuga ko AFC mu 23 yo yari yibereye Sange bien sûr. Coalition ishaka kugira ngo ijye kubagaba y'ibitero irebe niba yabakura muri biriya bice. Imirwano rero iza kubera aho bita Biriba ndetse na Runingu. Muzi ko Runingu irimo coalition, yari ibirindiro bikomeye bya coalition. Sange ni ibirindiro bikomeye bya AFC mu 23. None abangaba bashaka kugira ngo bambuke barebe niba bareba niba bahuza umugambi bakaba intera hamwe cyangwa impuzamugambi cyangwa iki, bakigarurira Sange, noneho bikaborohera ko bakomeza bajyana za Ruvungi, hanyuma noneho bagasigarana indwano cyangwa se intambara iyo mu misozi, ariko hasi bahabavanye. Ntabwo byabahiriye rero kuko bakubitiwe Biriba, bakubitirwa Runingu. Izi village zikaba ziri hagati, village ya Biriba, village ya Runingu zikaba ziri hagati ya Kiriba na Sange. Aho ngaho niho rurimo rurahanira inkoyoyo. Aha ngaha byagenze rite? Menya ko aha ngaha Biriba na Runingu habereye urugamba rukomeye cyane ku munsi w'ejo, ndetse amakuru akavuga ko coalition yifuzaga kugira ngo irwanire muri direction ebyiri. Izo direction cyangwa se ibyerekezo bibiri. Icyerekezo cya mbere bo bavuze ko AFC mu 23 ingabo zayo zazamukiye aho bita Mugaja, doko zikerekeza zishaka kwerekeza aho bita Kahamba naho bita Gashatu, ngo noneho ngo bakontre, donc bafunge icyo cyerekezo. Hanyuma ikindi cyerekezo bakavuga bati tufunze ikindi cyerekezo cya Biriba na Runingu, ngo kuko ngo hoherejwe abasirikare benshi ba AFC mu 23, ngo kandi kuri uyu muhanda nimero 5 hagati ya Sange na Kiriba, ngo ari two duce turimo Runingu na Biriba, barebe niba bashobora kuba baha exerisa imbaraga za nyazo. Ntibyabahirere kandi urwo rugamba rwari ruyobowe na bande nkuko nabivuze, n'aba mercenary, ni ingabo z'u Burundi, ni FARDC Special Force Hibu. Amakuru hari na yahe rero? Abangaba ntabwo baje kumvikana muri uko mu gukubitwa kwabo. Abacancuro bahise bakora wizidro, mwarababonye n'utumoto dufite kw'amapine 3, bahise bashaka gukora wizidro ngo berekere muri Uvira, babonye mu by'ukuri umuriro. Ariko abacancuro ba Eric Prince kwe yewe nabona niba nta kigenda kabisa. Uyu Eric Prince manza ajya agenda kitoragurira abantu, aragenda akazana abazungu babuze ibyo yakora ewe niba amenye gushakira Tshisekedi kabisa abantu z'aba mercenaires, aragenda kizanira ibyo abari ibyo bintuza byasezerewe cyangwa se abagardien abazamu, akabazana ngo nibo baje kurwana naye mu 23. Bagiye gusubira inyuma rero icyababayeho ikitwa FDLR yababwiye iti twebwe turwana buriya ibi ngibi niko bitangira, ati niko byatangiye kugira ngo uyu mujyi umujyi wa Uvira ufatwe. Ati rero ntago muri busubire inyuma, batangira kubahatamo amasasa. Amakuru dufite nuko byabaye ngombwa ko intare za Sarambwe zibatsaho umuriro zika advancinga, bikarangira nk'uko amakuru atugera hatubwira aba mercenaires 8 ku munsi w'ejo batawe muri yombi. Ngo bafashwe. Gusa aya nzayemeza 100% mbabonye. Gusa aya ni amakuru mu by'ukuri afite amasoko mba nizeye, ni amasoko abavuye ahantu ntekereza abantu batanze aya makuru ntabwo bashobora gutanga inkuru y'igihugu. Hari ahantu kuri nkuru
pana ariko ku bayavuze nge ntabwo abayavuze bayanditse bavuze bati oui mercenaires blancs ont été capturés à Runingu, nous sommes de retour. So ahantu nkangaha mu by'ukuri umuntu uguhaye inkuru nk'iyi ntabwo bishobora kugira keretse babandi baba bicaye bakazivuga baziformiye bakazifonda bakazizana bakazihimba. Ngewe izo ngizo wenda sinshobora gupfa kuzizera, ariko igihe ari cyo ngiye nshobora kukubwira nuko ahangaha amakuru aba yizewe isaha iyo ari yose mushobora kuza kubona amafoto yabo agaragaye. Hanyuma ahangaha amakuru ari kutubwira ko n'ubundi imirwano yakomeje. Imirwano yakomereje he? Imirwano yakomereje hejuru mu misozi miremire mu Mitamba. Hanyuma FCM 23 hirukana coalition ya Wazalendo muri lokalite ya Mitamba, ikaba iri muri territoire ya Uvira muri groupement ya Bijombo. Aka gace nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho tubwira ko n'ubundi kamaze mu igihe kirekire umutekano muke. MRDP twirwaneho muri groupement ya Bijombo, ndetse aba community y'abanyamurenge iba Bijombo ikaba mu by'ukuri yishimiye mu by'ukuri MRDP twirwaneho naho yamaze kuhakandagira muri aka gace. Kandi biravuga ko iyi avance iconstituwe cyangwa se twavuga ko ari izi avance ni etape bakomeje kuvuga ko ari etape nziza ishobora kuba iri kwerekeza mu bindi bice bya danje. Munyemerera ngiye kubavira umuzini muzingo ikitwa coalition irimo irahunga. Gusa icyo mushobora kumenya nuko Prezeroyo yamaze kubatombe mu buryo bwuzuye. Baruta, umusozi wa Baruta byo murabizi, uyu musozi wari ukomeye cyane wamaze gufatwa. Icyo mushobora kumenya nuko Bicyaka yamaze kubatombe nayo ku munsi w'ejo, Angure yamaze kubatombe, Birende yamaze kubatombe, ndetse na Nyagiheri nayo yamaze kubatombe ku munsi w'ejo. Ntekereza ko ibi byose utu duce twose nagiye ntubabwira. Utu rero kuba twarafashwe byateye impungenge zikomeye cyane coalition iravuga iti ibi bintu ntabwo ibintu turi buze kubishobora. FRDC yari herereye kuko aho ni mu misozi miremire yerekera Baraka. Abwira ko ari cyo cyerekezo cya Baraka, kandi benshi basobanukiwe strategy zahariye bakaba bavuga ko FCM 23 ishobora kuba igiye kwerekeza Baraka, noneho igafunga za mpoko twavuga gandi za mpoko za bya bice byose za M23 yavuyemo iturutse Uvira, birimo za Swima, birimo za Kasekezi, birimo za Makobora. Ibyo byose bigasa none n'ibisigaye ku ruhande, abasirikare basigayemo bagasigarana inzira iyi imwe rukumbi yo kwinjira mu gihugu cy'u Burundi, bagasigana Uvira yabo. Ariko noneho bakaba bamaze kubafunga, haba muri plane bahafunze, haba ku ruhande rw'amazi bahafunze, ubundi abari Uvira igasigara hagati. Abazi ziriya axe niko barimo baratubwira katubwira bati nuko guko plan zimeze kuba bagiye kumanuka bakerekera Baraka. Ati ingabo za FRDC nta kindi zigomba gusigarana uretse gukora reprive ikorera mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi nkuko bakomeje n'ubundi nkuko basanzwe bakorana. Reka mwumve aba basirikare uko bimeze, uko byagiye bigenda. Amakuru yavugaga ko bagize bati alerte Fizi yandanje, ati Fizi iri mu kaga, ati Fizi iri mu kaga, les FRDC en perte de vitesse. Ati abasirikare ba FRDC nyuma yo gutakaza imbaraga nyinshi cyane ndetse bakaba bagendesha umugongo nk'ikihari face à la puissance du feu de l'AFC. Ati kubera umuriro ukomeye cyane wa FCM 23 commence à quitter Mboko et autres villages le long du lac Tanganyika. Ati bakomeje kugenda bahunga Mboko, ati n'izindi nsisiro cyangwa se n'utundi duce twegeranye cyangwa se turi impande y'ikiyaga cya Tanganyika. Ubwo harimo bya bice byose AFCM 23 yari yaragezemo, na bimwe yagiye igeramo ikongera ikavamo igasubira inyuma.
le lac Tanganyika après les violents affrontements vers le haut et le moyen plateau d'Uvira. Ati barimo barahunga imirwano ikomeye cyane irimo irabera mu misozi miremire ndetse n'imigufi ya Fizi. L'évacuation de leur matériel militaire avait commencé très tôt le matin de ce mercredi. Ati kuvanamo guhungisha ibikoresho byabo ati byatangiye ku munsi w'ejo mu gitondo kuwa gatatu. Urumva nibwo batangiye evacuation y'ama matériel yabo. Et même leur ration alimentaire est en train d'être vendue en préparation de l'évacuation de la ville de Baraka ce soir. Ati ndetse n'ibyo kurya byabo byari bishinzwe kubatunga ati barimo barabigurisha abaturage ati kugira ngo babone ukuntu bahunga uyu mujyi ya repris stratégique. Bahunga uyu mujyi en préparation de l'évacuation de la ville de Baraka ce soir. Et d'ici demain, la ville de Baraka risque de tomber aux mains du M23. Ati ejo cyangwa ejo bundi mushobora kubona umujyi wa Baraka uwigaruriwe na AFC M23. Haryo umujyi wa Baraka n'ufatwa Uvira n'izaba yasigaye inyuma bizagenda bite? Ubwo Uvira tayari bazikuramo ndetse mu by'ukuri ngayo n'ibyo ngibyo bikomeje kugenda bivugwa muri ziriya axe. Nguko ukuntu barimo baragenda ni mu nkengero z'ikiyaga bien sûr cya Tanganyika barimo barikorera za repris zabo nk'ibisanzwe za repris ntibari repris tragique ni repris abavuze ngo ni repris tragique ngo ntabwo ari repris stratégique. Ngayo nguko rero nuko nguko ibintu bikomeje kugera hagati aho ngaho imirwano muri plaine irakomeje n'imirwano muri haut plateau irakomeje kandi imirwano rero benshi bayibona barimo baragaragaza ko ishobora kugenda yototera n'ubundi umujyi cyane cyane AFC M23 kuko yanze gusubira muri uriya mu mujyi wa Uvira kandi kabita bifitemo gahunda keretse tugendeye ku magambo yo Oscar Barinda yavuze ati nibakomeza kudutera bene buriya buryo turaza gusabwa kongera gusubirayo. So rero bakomeje guterwa basubira muri uriya mujyi. Vuze bati rero twebwe ntabwo umujyi turawusubiramo ariko nibakomeza guterwa kuriya uko byabaye ku munsi w'ejo ushobora kuza kubona umujyi wa Uvira ufashwe tukabona n'umujyi wa Baraka none uhise ufatwa hagafatirwa abasirikare benshi bashobora kuba batinze igihe baba batanze umupaka wa Kavimvira kuko umupaka wa Kavimvira ugeramo rugikubita mbere yuko winjira mu mujyi wa Uvira. Numva ngo intare za Sarambwe zikoresha umuvuduko nk'uwo dusanzwe tuzi bashobora kwinjira bagafata Kavimvira hanyuma abandi bose bagafatirwa hariya ku mazi nta kindi. Kandi reka mbibabwire umujyi wa Uvira uzafatirwamo abasirikare benshi. Niba usubira muzafatirwamo abasirikare nk'abafatiwe nk'abo mwabonye mu mujyi wa Goma. Reka tubihanga amaso tubirebe tubivuga ahangaha mu by'ukuri bikarangira n'ubundi bibaye. Ntekereza ko ari nayo mpamvu mwebwe mudukunda. Reka tuvanga ariko abasore beza mwabonye abasore bari baherereye Kiriba hafi ya Kiriba nyuma yuko Ruriba na Runingo haberaga imirwana. Makuru andi akatubwira ko intare za Sarambwe ari imbere bari bamaze kugera muri Kiriba bamaze kugera muri Kiriba nubwo Kiriba ari ibirindiro bikomeye bya coalition ndetse n'aba mercenaires. Reka iyi ngingo rero duse n'abayivuyeho duhite dusimbukira tugaruke muri territoire ya Masisi. Territoire ya Masisi nayo ku munsi w'ejo ntabwo byari byoroshye na gatoya. Imirwano yabere na ahantu hatari haherutse urugamba rukaze. Ni urugamba rwabaye ku munsi w'ejo aho Wazalendo bo mu mutwe wa ANCDH bayobowe n'uwo bita Jean Marie Bonane bagabye igitero kuri axe ya Mihara buriya no kuvuga ngo ni mu cyerekezo kiri hagati ya Gashuga na Nyange. Ndumva nuko nguko nshobora kubyita kubaza biriya bice hagati ya Gashuga na Nyange ntabwo ari kure ya Gashuga muri territoire ya Masisi. Imirwano ikaba yari yatangiye ku munsi w'ejo ndetse ikabikomeje no muri iki gitondo Mihara hejuru ya Gashuga muri localité ya Mweso ni mu cyerekezo cya Mweso. Amakuru akabambwira ko rero aba bari bagabye igitero bari bafite objectif yo gufata gasozi karekare kari hariya
ntari kwibuka izina ryako neza, ariko ngo barebe niba bakagumamo, noneho bikaba bibaperimeta kuba bakontorora ibice bimwe na bimwe, noneho bigatuma badakorerwa operasiyo zikomeye zikunze kubahitana. Makuru arambwira ko rero abangaba byarangiye bakubiswe inshuro, ndetse ngo bamwe muri bo bakaba bafashwe, ariko igitangaje nuko ari Wazalendo zari zarabuze ngo n'inzira yo gukomeza kugira ngo bagere aho bagenzi babo bari. Iyi ANCDH ubusanzwe iyoborwa na Jean Marie Bonane ndetse n'uwo bita General Inyasi autoproclamé Inyasi Sauli, abangaba bakorera mu bice birimo za ubwo barakubiswe cyane kurenga za Muzimu, za Kinyana Muzimu, ugakomeza ukagenda werekeza iyo ngiyo za ubundi imisozi irimo nka etamajoro zabo zari hehera, etamajoro general zabo za Jean Marie zari ziherereye aho biti Mukengwa, hanyuma baza gukurwa Mukengwa baranatwikirwa, baramanuka bajyepfo hafi aho bita za Mutongo n'Imanyema n'ibindi bice bigiye bitanaza Kinyahongo. Ubu ngubu nibyo bice basa nkaho bakontorora, nabyo bikaba bisa nkaho biri hagati ya Pinga ndetse na Nyabyondo. So ibyo bice rero bakaba bakomeje kuba babikontorora. Nkaba ntekereza ko ari uko nguko situation zimeze ku munsi w'ejo, barakubiswe ku rwego rukomeye cyane. Hanyuma iriya mu by'ukuri biragoye cyane, nta network ziriyo, biragoye kugira ngo amakuru yaho tuyabone. Muri iki gitondo rero imirwano yabaye ku munsi w'ejo, n'ubu ngubu bikaba bivugwa ko iharamukiye. Hagati aho ngaho amakuru atugeraho rero aratubwira ko hatagize igihinduka, ubwo twamaze kwinjira ku makuru ya politike na diplomasi, hatagize igihinduka Joseph Kabila Kabange wahoze ayobora igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo tariki 31 ejo bundi ku isabato saa 7 z'umugoroba z'i Kinshasa, akabaza napana saa 11 z'umugoroba muri umugoroba isaha ya Kinshasa, saa 12 za Windhoek muri Namibia. Uyu mugabo ngo niho azageza ijambo ku baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mwibuke ko koalisiyo ya Kinshasa yo yahawe amakuru yuko uyu mugabo yamaze kwicwa. Ngayo nguko rero rekana ijambo rye turirindire, tuzaribagezaho, tuzababwira uko situation zizaba zimeze. Hanyuma Qatari, médiateur Qatari ont convoqué à nouveau les délégations de Kinshasa et de l'AFC à Doha pour relancer les négociations. Mu by'ukuri amakuru avuga ko Qatari yongeye guhamagara abaganira kugira ngo bongere basubire mu biganiro, nyuma yuko Kinshasa yari yaranze kubyitabira. Ese ubugira gatatu barongera basuzugure igihugu cya Qatari, barongera basuzugure emiri wa Qatari. Reka tubihanga amaso turebe niba bari bugeyo. Hanyuma bikavuga ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi kuko amakuru akomeje kugenda tugeraho ateganyijwe nyuma yuko avuye Kananga, Felix Antoine Tshisekedi ategerejwe i Rwanda muri Angola ku ruzinduko rwe rwa kane, kugira ngo arebe niba hari bya biganiro byo Joao Lorenzo yahamagariraga kugira ngo bibe cyangwa se bibe mu byihutirwa. Tshisekedi rero mu by'ukuri ngo akaba akomeje kugenda bigura intege nyuma yuko uyu mugabo akomeje kugenda yikubita hirya no hino. So amakuru akaba avuga ko rero nk'uko amakuru atugeraho, Nsinzi arambwira ko Bertrand Bisimwa ndetse n'indi delegation abakaba n'indi delegation n'undi ayoboye akaba yerekeje i Doha tayari. Hanyuma ikitwa mesure de confiance yo kurekura aba prisonnier akaba aricyo kintu bagiye kubabwira ati mubanze nagikora. Kuki twavuze ko mugomba kurekura imfungwa magingo yanga mukaba mutararekura imfungwa, bimeze biti? Cyo gico kigomba kuba ikibanza. Hanyuma muri territoire ya Warikare bari mu kiriyo nyuma yuko chef de village ya Bushani
village ya Bushani kabi iri tari kure cyane ya Gasheberi muri groupe ya Ruberiki muri secteur ya Wanyanga yarashwe tariki 26 z'ukwezi kwa mbere 2026 mu gihe yariwe. Amakuru atugera atubwira ko ari Wazalendo n'ubundi zamwinjiriye nyuma yuko zatekerezaga ko zavugaga ko akorana na AFCM 23. Uyu mushefu de groupe marero wo muri secteur ya Wanyanga akaba yishwe, bikaba biteye agahinda rero ndetse ngo bikaba bikurikiye n'undi mushefu wahitwa Burutsi nawe wishwe mu cyumweru cyashize. Baba we. Hanyuma tukivuga iby'imfu hano mu mujyi wa Goma hagaragaye umurambo w'umunyeshuri wiga kuri ISTA Institut Supérieur de Technique Appliquée ya Goma. Umunyeshuri rero akabazwi ku izina rya Diabo Mugisha Frank, akaba yishwe na bagenzi be. Abanyeshuri nabo, abanyeshuri ndabazi n'abanyeshuri babi cyane, urumva ntabwo ari abanyeshuri beza, ntabwo byoroshye. Hanyuma muri territoire ya Kabare mu ijoro ryakeye mu gace ko bita Muramba amabandi yahinjiriye. Nababwiye ko mfite drone ya danger wo muri Kabare, muri Kabare mfite drone kabisa ikomeye cyane. Abajama binjiriye nsari saa moya z'ijoro, binjira imiryango igeze muri 5: famille Bushiru, famille Mutembezi, Auguste Mushenyu Akuzibwe Flavien. Abangaba rero ngo babinjiriye barabasahuraniza Wazalendo n'ubundi zituye muri ya. Hanyuma uwitwa Matata Ponyo yongeye kugaragara mu ruhame. Uyu mugabo numwe mu banyapolitike bataripfana ndetse nawe wamaze kuba yitandukanya na Felix Antoine Tshisekedi Mapo, akaba yongeye kugaragara mu itangaza amakuru, ndavuga yaganiraga na TV5 Monde. Uyu mugabo rero akaba yongeye kotsa igitutu Perezida Felix Antoine Tshisekedi ku munsi w'ejo, nyuma yuko amazu ageze mu 100 ahiriye hano muri quartier Mapendo mu mujyi wa Goma. Guverineri Bahati Musanga Erasto mu by'ukuri yakoze igikorwa gikomeye cyane, aho amakuru akomeje kutujya tubwira ko iriya miryango yose yahawe amabati 20, agahabwa n'imifuka 10 ya sima ndetse bagahabwa yemwe n'ibyo kurya nyuma yuko amazu yabo ahiye ndetse yari anubatse mu buryo butari bwiza, uburyo butari bwiza kabisa. Makuru akaba avuga ko rero Guverineri Bahati Musanga Erasto iki gikorwa mu by'ukuri cyishimiwe n'abo baturage bagize ibyago, bavuga ko ngo batigeze na rimwe babona ubuyobozi bubitaho nk'ubu ngubu bafite muri iki gihe. Kabahawe ndabona sima imifuka 34 sake diri n'ibindi bigiye bitandukanye, bagiye bahabwa umuceri, bahabwa sima, bahabwa amabati kugira ngo bongere bubake neza, noneho bubake bakomeze cyane. Ngaho nguko rero ndabashimiye, twongere tuze dusubire mu kanya mu masaha nyuma ya saa sita cyangwa se saa sita tubagezaho breaking news ziraba zigezeho. Makuru yacu yo nakagaruka, bye bye.